Nagiye kuragira, ngiye kuragira ndi muri Tanzania, dore ko Imana ikiza umusonga. Izi nizo nka bumva nziza, ureba zidafite ibyena mu nda, ziba ziteranye rwose. Ubu turimo turazuhagira. Oya, ndagira ngo twoze, tumara koza hanyuma tugire tujye kuzana. Ntabwo uzanyica. Oya, ese nicyo ntazi nicyo bazanye ejo, ariko izindi Iyi ngiyi. Ntazi ishobora kukwica icyo bakizanye ejo, ntabwo cyazibagamo, nicyo ntazi ingeso zacyo, ariko izindi zisigaye. Wowe vuga ngo ntuge hayibana kuyagendera. Cyari kigiye kuntera umugeri. Izi nka ni iz'uyu musaza urimo kureba, urimo kugenda azuhagira, ajyanye kuzuhagira. Akaba ari umuntu w'Imana ukijijwe, umukozi w'Imana. Mpaye amateka yazo ukuntu yazigiye zinyurana mu ishyamba. Iri ni ishyamba rinini cyane rifite utamenya riruta nk'igihugu cy'u Rwanda. Yaricengeyemo wenyine afite izi nka. Yewe, Imana ikiza umusonga ni ukuri.